Reka nanone tubasuhuze inshuti bavandimwe, mwebwe mwese mukunda ijambo ry'Imana, kandi mwebwe muriho umwanya kugira ngo ribashe gufasha ubugingo bwanyu, kandi ribategurire kuzabana n'Umwami wacu Yesu Kristo. Amahoro n'imigisha Yesu Kristo atanga niyo tubasabiye. Kakanya rero tugiye gukomeza n'ibyigisho byacu bivuga Yesu Kristo gukiranuka kwacu. Ubwashize twiganye icyigisho cyavugaga iby'ijwi rirenga na Kristo gukiranuka kwacu, ariko uyu munsi tugiye gukomezanya n'umuvandimwe Yves. Yesu ashimwe cyane Yves. Yesu ahimbazwe iteka ryose. Wasuhuza baduteze amatwi, noneho tukabona gukomeza. Turabasuhuje mu izina rya Yesu. Uyu mwanya tugiye gukomeza mu byigisho, turareba insanganyamatsiko ivuga ngo umutima wa Kristo. Umutima wa Kristo. Ndatekereza yuko ari icyigisho cyiza cyane, kandi ukimara kumva insanganyamatsiko ni icyigisho ntekereza ko abantu dukwiriye guhugukira kumva. Ndatekereza ko twasenga noneho tukinjira mu nsanganyamatsiko. Reka dusenge. Turagushimiye Data mwiza, izina ryawe ni ishimwe kandi rihimbazwe. Tugushimiye kugira neza kwawe kwinshi. Duciye bugufi cyane dusabye imbabazi z'intege nke zacu, ibyaha byacu, kugira ngo tubabarire, kandi turaritse Mwuka Wera ngo azabane natwe. Ibyo tuvuge dushorewe nawe. Dusabiye abari kumva iki cyigisho n'abazacyumva nabo ngo kizabahindurire gusa nawe, twese turushaho kukwitegura. Bane natwe ubwo tukinjiye mu cyigisho kugeza tugeze ku musozo. Mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu tubisabye. Amen. Nk'uko rero mumaze kubyumva, tugiye kuganira ku cyigisho gifite umutwe uvuga ngo umutima wa Kristo. Ntekereza yuko kitazaba kimwe. Ntabwo kizaba kimwe, ni byinshi. Bizaba ari byinshi. Ntabwo wenda tugiye guhita tuvuga umubare, ariko hari amakuru menshi tuzavuga kuri iyi ngingo. Gishobora kuba kimwe, gishobora kuba bibiri, cyangwa kikaba bitatu. Rero Imana izaduhe guhuguka cyane, kandi uhere nonaha reka tugire guhuguka twumve uwo mutima, kuko uwo mutima turawukeneye rwose. Ndumva rero twakinjira mu cyigisho. Yego. Ndagira ngo abantu bakurikiye bateze amatwi, kandi bakurikiye icyigisho giheruka. Yego. Kivuga ijwi rirenga. Yego. Twabonyemo icyari cyo, kandi twabonyemo guhishurwa k'urukundo rw'Imana, imico y'Imana. Yego. Kandi kwiriye kugaragarira muri twebwe, ikagaragarira abantu, maze akaba ariyo igira ingaruka ku bantu, ukaba umucyo ukwira isi yose. Yego. Bivuze ngo uyu mwanya dukeneye noneho kwimbika kuri uwo mutima. Yego. Tukareba iyo mico. Yego. Kuko igihe twiga ntabwo ari ukwiga ngo twicare gusa ngo twumve dufite amakuru ku bintu. Nibyo rwose. Ahubwo Mwuka w'Imana agomba kwinjira mu mitima yacu akaducukumbura. Yego. Tukareba natwe uko urugendo turi kurugenda. Mu yandi magambo urashaka nk'uko bivuze, ubwashize twagaragaje ko icyo kintu kizahinduka ijwi rirenga, kigahinduka icyo twavuga kigarwa nk'urusaku, kikamurikira abatuye isi n'ubwiza bwa Kristo. Ni imico ya Kristo. Ni umutima wa Kristo muri twebwe. None ubwo tugiye no kuwimbika, twese umutima ni uwuhe? Tugiye kureba uwo mutima. Yego. Kandi kugira ngo abantu bumve ko ari ingenzi ko tumenya neza umutima wa Kristo. Yego. Tugiye gusoma isomo ririmo Bafilipi igice cya kabiri. Yego rwose. Kuko twumve niba Bibiliya nayo ijambo ry'Imana. Yego. Ridusaba kuwugira. Yego. Niba ridusaba kuwugira. Yego. Tugomba kureba uko uteye. Amen. Abafilipi igice cyaho cya kabiri. Bafilipi igice cya kabiri, umurongo waho. Hera ku murongo wa mbere. Umurongo wa mbere. Nuko niba hariho gukomezwa kuri muri Kristo, kandi niba hariho guhumurizwa kuzanwa n'urukundo, niba hariho no gusangira umwuka, niba hariho imbabazi n'impuhwe, musohoreshe umunezero wanjye guhuriza imitima mu rukundo, mwibwira kumwe muhuje imitima. Komeza. Gatatu. Ntimukagire icyo mukorera kwirema ibice cyangwa kwifata uko mutari, ahubwo mwicishe bugufi mu mitima. Yego. Umuntu wese yibwire ko mugenzi we amuruta. Aha. Komeza noneho wa kane. Umuntu wese yibwire ko mugenzi we amuruta. Umuntu wese muri mwe areke kwizirikana ubwe gusa. Yego. Ahubwo azirikane n'abandi. Gatanu. Mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu. Yego.
uwo nubwo yabanje kugira akamero nk'Imana ntiyatekereje yuko guhana n'Imana ari ikintu cyo kugundirwa, ahubwo yisiga ubusa ajyana akamero nk'ako umugaragu w'imbata agira ishusho y'umuntu, kandi amaze kuboneka afite ishusho y'umuntu yicisha bugufi araganduka ntiyanga no gupfa ndetse urupfu bwo kumusara. Ushaka wabure ugarukiye aho ngaho. Yego. Hano ku murongo wa gatanu baratubwiye ngo mugire wa mutima wari muri Kristo. Wari muri Kristo Yesu. Urumva ko ni nk'itegeko. Ni nk'itegeko mugire. Yego. Ubwo turasabwa kugira bene uwo mutima. Kandi batubwiye ibintu bitandukanye byarangaga iki uwo mutima. Nubwo turi buze kubyimbikamo. Ariko ibi birumvikanisha ko Imana ubwayo irifuza ko tugira umutima wari muri Kristo. Umutima wari muri Kristo Yesu. Nk'uko Abafilipi babihuguriwe. Yego. Aba ngaba babisomye iki gihe barapfuye. Aba Bafilipi bariho muri iki gihe barapfuye. Na Pawulo wabyanditse yarapfuye. Yego. Ariko ijambo ry'Imana ryamuvugiragamo ntabwo risaza. Ntabwo risaza. Ni nayo mpamvu byavuzwe ko ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana bifite n'umumaro, umumaro wabyo kandi ringana na nyiraryo cyane rwose. Ubwo bivuze ngo ni Imana iri kudusaba kugira bene uwo mutima wari hehe? Wari muri Kristo Yesu. Ubwo noneho ibyo ntabwo bireba Abafilipi bo muri kiriya gihe, kuko hari abantu bajya basoma inzandiko bakavuga ati none se kuri kibi byandikiwe Abafilipi njye urabinsomera ngo bimarire iki? Oya, ahubwo natwe turabwirwa kugira bene uyu mutima. Yego. Ndagira ngo twinjira muri iki cyigisho neza. Abantu nibatekereza umutima wari muri Kristo Yesu, hari igihe abantu bumva ibya Yesu, hari umuntu umwe twigeze kuganira arambwira ndetse arenze umwe bagera muri babiri ati ngiye rwose mu ijuru ngo nikundira Yesu cyane kuruta abandi bose babaye. Mbese numva rero nazaba nishakira nkareba Yesu. Numva rwose nkurikije ibintu yakoze n'ibintu yankoreye, Yesu niwe mwiza. Yego. Akareba ibintu byose biri mu butumwa bwiza akavuga ngo mbega Yesu ndanyuzwe. None abantu benshi mu ntekerezo zabo bakaba bifitemo ko Imana ari iki? Ari ingome. Ari ingome. Ariko se koko Imana ni ingome? Oya. Yohani igice cya 14. Yego. Urahera ku murongo wa 7 ugere ku wa 10. Yego. Hari amagambo avuga ngo Yohani igice cya 14 umurongo wa 7 haravuga ngo iyaba mwaramenye. Yego. Muba mwaramenye na data. Uhereye none muramuzi kandi mwamurebye. Aha. Filipo aramubaza ati databuja twereke data wa twese birabihagije. Yesu aramubaza ati nabanye namwe iminsi ingana icyo kandi ntiwari wamenya Filipo? Umbonye ababonye data, niki gitumye uvuga uti twereke data wa twese? Ntiwizeye yuko ndi muri data na data akaba ari muri njye? Amagambo mbabwira sinyavuga ku bwanjye, ahubwo data uguma muri njye niwe ukora imirimo ye. Urumva ikintu Yesu avuze? Yego. Yesu yaganiraga n'abigishwa be, cyakora aba bigishwa nabako hari ikintu nabakundiye. Nta buryarya bagiraga. Bavugisha ukuri. Berekaga Yesu uko bameze. Bwa mbere yenda ku murongo tutasomye, yarabanje arababwira ngo ahonja inzira murayizi. Hanyuma Toma aramubaza ngo inzira twayibwirwa ni iki? Bo ntago wumvaga ababwiye ngo ibi murabizi, nibumva batabizi ngo bahite bahamya ngo ubwo turabizi. Oya. Ahubwo icyo batazi babigaragarizaga Kristo, none hakabungura ubwenge. None uko magambo dusomeye. Yego. Filipo aramubaza ati kuko Yesu aramaze kubabwira ngo uhereye none. Yego. Data mwaramubonye kandi muramuzi. Yego. Ariko Filipo watekereje yumva ntagamuzi. Urumva ikintu cyane. Yesu ari kubabwira ngo muzi Imana, ariko Filipo we yumva atagize gute? Atamuzi. Aravuga ati noneho rero twereke data biraba bihagije. Mbese Yesu amusubije ngo iki? Yesu yamubwiye yuko umbonye. Aha. Ku murongo wa 9. Yego. Umbonye ababonye data, niki gitumye uvuga uti twereke data wa twese? Ntiwizeye yuko ndi muri data na data akaba ari muri njye? Yego. Yesu aravuze ngo umbonye Filipo. Filipo we kwibaza ngo data meza ate, data akora ate? Ahubwo niba mwarambonye ubwo na data mugize gute? Mwaramubonye. Ubwo mwaramubonye kandi muramu
muramuzi kandi imirimo nkora muhamya ko ari myiza sinjye ubu yikora ahubwo ngo ni data uguma muri nge ukora iki ukora imirimo ye ubwo bivuze ngo ibintu byose abantu bareba bagatangara bakavuga ngo mbega Yesu mwiza ni data ngo ugize gute ubikora ubikora ubwo bivuze ngo gusobanukirwa Kristo umutima wa Kristo bivuze ko umuntu ari gusobanukirwa imico y'iki yego imico y'Imana cyane rwose nanone kugira ngo ibintu bishimangire dusomere mu Bakolosayi igice cy'ambere ubwo muri make nkuko ubivuze ku bantu bafite imyumvire yuko wenda Yesu ni Imana bashobora kuba bafite itandukaniro Yesu akaba ari mwiza Imana ikaba ari ingome icyo ngicyo basomye irisomo girahita ko rikuraho inzitizi yego Abakolosayi rimwe nka 14 Abakolosayi Korosayi cy'ambere umurongo wa 14 cy'ambere umurongo waho wa 14 niwe waducunguje amaraso ye ngo tubone kubabarirwa ibyaha byacu yego 15 ni nawe shusho y'Imana itaboneka Imana ihabwa icyubahiro ugiye gusimbuka yego ugiye kwa 19 ni nawe shusho y'Imana itaboneka 19 kuko Imana yashimye ko kuzura kwayo kose kuba muri we yego 20 kandi maze kuzanisha amahoro amaraso yo kumusaraba we imwiyungisha n'ibintu byose ari ibyo kwisi cyangwa ibyo mwijuru Imana ihabwa icyubahiro amen turasomye ngo Yesu niwe shusho y'Imana igize gute itaboneka bivuze ngo kumenya Yesu egare kumenya iki kumenya Imana ubwo igihe dusobanukiwe n'umutima wa Yesu Kristo tuba dusobanukiwe n'imiterere y'Imana cyane rwose abantu rero batekereza ko Imana ari ingome buriya hari abantu bakunda kureba ibintu byagiye bibaho buriya n'abantu n'uburyo bayoboka Imana benshi bagenda bafite ubwoba bari kuvuga ngo bagomba gukora ibyiza ngo Imana idahita ibica cyane kuko batekereza Imana nk'umwicanyi nk'umugome ntavumera ku buryo umuntu avuga ati udakoreye Imana wazabona wabonabona ku buryo umuntu yumva imbaraga imuhatira kubaha Imana ari ubwo bagize gute icyo kintu uri kuvuga hari umugabo umwe dukunda kuganira icyo kintu hora kimbwira akambwira ati rega Joseph reka nkubwire ati wiri Imana ati Imana ibyo ntibyoroshye atugira ngo se atari kuza umuntu ushaka kukubwira ngo amategeko yanjye ngaya urasabwa kuyumvira ariko nutayumvira kwiherezo nzakugenza nti ati none se utamuyobotse wakora iki akambwira ati kumwumvisha yuko ubwami bw'Imana hari amagambo ari mugana Yesu ari mugana Yesu aravuga ngo nicyo kigwa kwitanga bose ngo ubwami bw'Imana subwa abayoboke bameze nk'impumyi batwazwa igitugu ahubwo ngo ubwami bw'Imana bushimwa n'ubwenge n'iki n'umutima ariko ku bantu benshi mugani baratekereza bakavuga ati none se ati urambwira gute ko kwiherezo ati none se yatugaragarije yuko utazayumvira kwiherezo izamutwika azajya mu muriro ati none se abantu ati bayiyoboka kubera ko bazi ko hazaza iki igihano ibyo bintu turagenda tubireba neza buriya utanze urugero rukomeye kandi rwumvikana kandi ruhuje n'imitekerereze y'abantu benshi bari mwiza benshi cyane bafata Imana gutyo kuko baravuga ngo none se nyine udakoze ibyo ati warayikinisha ati yagerenye uburyo utazayumvira kwiherezo izamutwika ati none ubwo bwami bwawe urabora kubujyamo gute ndagira ngo dusome mu gitabo cy'abakurambere n'abahanuzi page ya 19 kugira ngo twumve neza ingoma y'Imana kose ni bwoko ki iteye cyane ese Imana koko ni ingome nkuko umuntu ayivuga yego page 19 ni ingere ya 2016 haranditswe ngo ni gice cy'ambere yego itegeko ry'urukundo ni rwo rufatiro rw'ubuyobozi bw'Imana yego ubwo abantu bacyumva aya magambo muri iki kigisho turimbika cyane kuri uyu mutima wa Kristo w'urukundo yego urukundo hano baratubwiye ngo rero urufatiro rw'ingoma y'Imana ni kurukundo kandi ibyaremwe byose
binezezwa no kugendera ku ihame rikomeye ryo gukiranuka kwayo. Imana yifuza ko ibiremwa byayo byose byayikorera bifite urukundo, kuyikorera biturutse ku kunyurwa n'imico yayo. Amen. Imana ntinezezwa nuko ibiremwa byayikorera ku gahato, kandi byose biha uburenganzira bwo kwihitiramo. Yego. Kugira ngo biyoboke ku bushake kandi biyikorere nta gahato. Urukumbi icyo kintu bishaka kuvuga ko Imana yego kubera rwa mutima w'urukundo ubwo turimo turavuga kuri babantu bavuga bati nutayoboka samarizo uzajyayo kizagutwika ati bisoza ino yiyobotse sibyo kuko utegeza ko nundi nutayoboka ni wahandi uzasoreza muki mu muriro ariko abantu hanze bumve ko Imana ntago iduhata kuyikunda yego ahubwo Imana yo iratwihishurira maze imico yayo ikatureye mwe ngo Imana ihereza umuntu wese igihe cyo kuba yagira amahirwe yo kuyimenya ngimico ye yayo imureshye yego ayo bo ku bwami bwayo kumahitamo y'umutima we icyakora Imana ntikunda icyaha urakoze cyane yego igice cya kane muri iki gitabo nanone page 44 ubwo turi kumva ingoma y'Imana uburyo imeze ishingiye ku rukundo nubwo ndetse nabyaye n'abantu bita ngo amaherezo izamutwika nabyo reka nitweza kwiga abantu barashaho kubyumva cyane page 44 haranditswe ngo mbega ibanga ryo gucungurwa urukundo Imana yakunze abari mu isi kandi bo batarayikunze yego ninde warondora iby'urugo rukundo rurenze ubumenyi bwose uko ibihe bihaye ibindi abamarayika batacumuye bazahora bashaka gusobanukirwa nibanga by'urugo rukundo rutarondoreka yego bazatangara kandi bashima Imana cyane rwose ubwo nibyaremwe byose usibye natwe abantu bacumuye ahubwo n'abamarayika bahora bashaka gusobanukirwa n'iki n'urukundo rw'Imana. Page 49 haranditswe ngo yego igikorwa cya Kristo cyo gupfira umuntu ngo abone agakiza nticyari cyo gutuma umuntu ashyikirana n'ijuru gusa ahubwo cyari no kuba igihamya imbere y'ibyaremwe byose gitsindishiriza Imana n'umwana wayo kukwigomeka kwa Satani cyane rwose icyo gikorwa kandi cyajyaga guha agaciro gahoraho amategeko y'Imana kandi kigashyira ahagaragara kamere n'ingaruka z'icyaha cyane tugisoma ibi bintu ikintu bashatse kuvuga hanga yego binyuze mu rupfu rwa Kristo yego bivuze ngo kuba Imana yaraduhaye umwana wayo Yesu Kristo wayo w'ikinege yego hari mu mugambi wo guheshurira abari mu isi iki urukundo kuko turasomye ngo igitambo cya Kristo gupfa no kuzuka kwe birenze guhesha abantu kwiyunga n'Imana ahubwo usibye n'abantu gusa bigirira akamaro n'abamarayika bigirira akamaro nabo ku yandi masi kuko binyuze muri ibyo bintu nabo bahora bifuza kubyiga cyane kuko bibasobanurira urukundo rw'Imana yego ndagira ngo ku kintu waruvuze yego duha abantu urugero yego buriya Imana yo ntago yica abantu yego ahubwo ukuntu Imana ifite n'urukundo rwinshi buriya sinzi mvugo nabivugamo ariko burya Imana yarababaye Jose ibaze kubona umuntu ukunda cyane n'umutima wawe wose agundiriye ikintu wanga ikintu no muri kamera yawe kitabamo ukabona kana wabyaye uri nk'umugabo warabyaye kana cyangwa abamama hari abamama baba bakurikiye hari ukuntu bakunda abana babo cyane yego ukabona akana ukunda gafite bombe mu ntoki karayigundiye iri kubara yenda guturika yenda kugira gugaturika yenda guturika kayifite mbese kubwira umwana wawe ngo mwana wanje wayiretse wayire kwita guturikana mbese karamutse kanze kuyirekura ikagaturikana ubwo ni wowe wabukishe ntabwo ari wowe ahubwo kagundiriye ikintu kibi uko byahinda kose kigomba gusoza kigize gute gitanze giturikanye reka twese iyo mvugo turi kuvuga dukoje bombe yego buriya igitero urupfu ibihembo by'ibyaha ni iki n'urupfu
kandi ngo nyine urubori rw'urupfu ni icyaha. Ubwo rubaho kubera ko hariho iki? Icyaha. Ubwo Imana navuga ko yari iri mwihurizo rikomeye ryo kubona umuntu ikunda urukundo rwinshi agundiriye bombe yica, igomba guturika uko byagenda kose, igomba guturika uko byagenda kose. Mu yari magambo uri kugaragaza uburyo icyaha ahantu kiri yego nihatandukana n'urupfu ni ihame. Ubwo kuba ahantu hari icyaha egare gupfa cyane. Ubwo Imana ntago yica, ahubwo icyaha nicyo cyica iki? Nicyo cyica. Kuko cyo ubwacyo gitera gupfa cyane. Umuntu agiye gusambana akarwara sida kandi sida ikabizamwica, sibyo se? Ndagira ngo abantu bumve iki kintu neza. Ubwo ni Imana yabimwishe. Ubwo ni Imana yabimwishe. None uramutse ubwiye umuntu ngo ntugasambane kandi nukomeza gusambana uzapfa, amaherezo uzapfa kandi uzapfa nabi ubabaye. Yego. Ariko we akaba atazi ukuntu iyo sida yica, ashobora kwibwira ko ubwo ari wowe uzamwica. Nyamara ahubwo ni yasida igize gute? Imurimo izamwica. Yego. Ubwo we kumubwira ngo mwana wanjye ntugasambane, ntabwo uri kumubwira ibintu bibi, nta nubwo uri kumushyiraho amategeko y'agahato cyane, ahubwo uramukunze cyane. Yego. Ushaka kumugirira neza cyane. Ubwo wa mugabo ujye ukubaza ngo ubundi se utubashye Imana wakora iki? Ahubwo kubaha Imana biri mu bugingo cyane rwose. Icyo kintu uwo muntu azacyumve neza nagira umugisha wo gukurikira iki cyigisho cyane rwose. Kubaha Imana yo ubwayo irifuza kuturinda ibyo bintu bizaduhitana cyane. Iratubwira ngo ibi ngibi ntimukabigenderemo, kuko nimubigendera mu byaha amaherezo muzapfa. None n'ikindi Ive buriya nkabaze n'undi rugero. Imana irema isi n'ijuru nta cyaha cyari kirimo. No mu mugambi wayo uretse ko Imana imenyere iherezo mu itangiriro, kuza kw'icyaha ntago byaye yarabimenye, sibyo? Ariko mu mugambi w'Imana ntago Imana yigeze irema isi yifuza yuko ibabwamo n'iki? N'icyaha. Ariko icyaha byasoje kigize gute kibonetse ku isi mu muntu yaremye? None umugambi Imana yari ifite irema isi itari mu icyaha, uwo mugambi wigeze uva mu mutima w'Imana? Ntabwo umugambi wigeze uva mu mutima w'Imana, kandi nk'uko twabyize mu byigisho byabanje, yifuzaga ko umuntu abasa nayo cyane, agahinduka umutware kandi akabaho ubuzima butarimo ikibazo na kimwe. Ubwo rero ihurizo ryahuriza Imana irimo ikunda umuntu cyane, ariko none ikanga icyaha. Ntinashaka ko mwisi mu bitekerezo by'Imana nk'uko yaremye isi itari mu icyaha, niko yifuza kuzongera kubona isi itari mu iki? Itari mu icyaha. Imana yanga icyaha kuko cyangiriza uwikunda cyane. Urumva icyo kintu cyane? Kubera ko icyaha cyangiza uwikunda, nayo icyanga urunuka cyane. Bivuze ngo nta kintu itakora ngo ibone icyaha kiranduye burundu nk'uko mu ijuru byari bimeze ndetse n'isi kiremo. Ubwo ya bombe ka kana gafite umubyeyi abonye uburyo ayikambura yayijugunya kure ku buryo katongera kugira gute kuyifata. Ubwo Imana yifuza ko cya kindi kirimo umuntu ikunda ikirandura, umva navuga ko ari nko kugihana yihanukiriye ku buryo kitazongera kwegera umuntu ikunda. Urwo rero ni urukundo rw'Imana rutangaje, kuko ubwayo yifuza ko abantu bamererwa neza. Ibyo rero bigaragarira mu byo Kristo yagize gute? Yakoze. Kubera ko icyaha kiri mu muntu, yego, sibyo? Yego. Ubumara bwica cyane cya cyorezo kiri mu muntu cyane. Mbese uri gutekereza ko nta bundi buryo bwari buhari bwo kukirandura? Yego. Usibye ko niba itegeka ari uko ibihembo by'ibyaha ari iki? Ari urupfu. Yego. Ariko ngo impano y'Imana ni iki? Ni ubugingo buhoraho. Mu Baroma igice cya gatatu. Cyane rwose. Ndetse hari n'igihe abantu bajya batanga urundi rugero, wenda abantu reka tuzivuge nk'ingero za kimuntu ariko zishobora kudufasha kumva. Yego. Imana yanga icyaha. Yego. Hari n'abajya bafata icyaha bavuga ati wenda tugifate nk'inzoka yagiye mu ki? Mu nkono runaka cyangwa se ahantu runaka, kandi udashaka ko iyo nzoka ibamo. Ukagerageza gukoresha uburyo bwose ugashaka ukuntu iyo nzoka yava hehe ahantu yagiye. Ukagerageza kandi urashaka wenda igikoresha inzoka yagiyemo,
urashaka iyo nzoka ivamo nta wundi buryo wakoresha waruzi ko biza kugera kugwego rw'uko aho hani nzoka yagiye kuko iyo nzoka ntuyikeneye biraza kwa ngombwa yuko icyo kintu irimo niba kidashobora kugira gute kuyisohora cyase ngo kiyiyake kuko buriya Imana yatanze imbabazi igihe cy'imbabazi yego yatanze igihe cy'imbabazi kandi itanga n'uburyo bwose umuntu ashobora gutandukana n'iki n'icyaha binyuze mu gitambo cya Kristo ni ukuvuga ngo rero umuntu aramutse akoresheje ayo mahirwe y'imbabazi neza yahawe kuko Imana imeze nk'iyafashe umuntu imushyira hari itegereje ko yabona uburyo icyaha kiranduka muri bo kuko kwiherezo Imana igomba kurema ijuru n'isi nshya ibyo gukiranuka bitazagira gute bitazaramo kuko ni umugambi w'Imana kuko ntago umugambi w'Imana uzigera ugira gute uhindutse ubwo Satani yabagize gute yabatsinze kandi Imana ifite ububasha kurenza ubwa Satani ubwo umuntu uzihambira ku cyaha kandi uburyo bwo kugira ngo atandukane n'icyaha bwaratanzwe kuko Imana izakurikirana icyaha ikakirimbura bizasoza uwo muntu wagundira icyaha atari uko Imana imwanze kuko yanamuhaye n'igenga atandukane nacyo umuntu bizasoza agendanye na cya kintu yagundiye noneho uburumva kwiherezo nuko bizagenda yego ariko mbere yuko Imana ikora icyo yego yarabanje itanga amahirwe kuko bwa mbere na mbere ikibumbano cyarahombye cyane dusomere muri Yeremiya 18 yego umurongo wa kane Yeremiya 18 umurongo wa kane kuko bwa mbere ikibumbano yari yabumbye cyagize gute cyarahombye ariko Imana ntabwo yifuje guhita ijugunya ngo ireme abandi bantu yego ahubwo yifuje kugarura wa wundi dusomera ayo magambo Yeremiya 18:4 buriya ive wena mbere ko nsoma amagambo dukeneye kumenya Imana koko yego uziko iyo tumenye Imana nabi nibyo ntabwo dushobora kubibamo neza ebura niyo mpamvu ijambo ry'Imana Yohana 3:5 bavuga ngo ubu nibwo bugingo waro ko bagira gute ko bakumenya ibintu by'Imana dukeneye kubyumva kugeza ubwo ni ubwo bushukanye bw'umwanzi butuma twumva Imana mu bundi buryo bubanza gukurwa yego ku murongo wa kane haravuga ngo nuko ikibindi yabumbaga mu ibumba gihombera mu ntoki z'umubumbyi yego maze aribumbisha ikindi kibindi kimeze uko ashaka yego bivuze ngo ibumba ntabwo arijugunye ahubwo rirahombye arongera abumba nkuko Imana yaremye yego umuntu agacumura binyuze muri Kristo yifuza kongera kuturema tugasa nayo amen ngo namwe mube mukiranutse nkuko so mwijuru agize gute akiranuka nkuko biri muri Matayo 5:48 yego mu Baroma igice cya 6 adusomere Abaroma igice cya 6 murongo wa 23 aravuga ngo kuko ibihembo by'ibyaha ari urupfu yego ariko impano y'Imana ni ubugingo buhoraho muri Yesu Kristo umwami wacu Imana ihabwa icyubahiro amen hano tubonyemo navuga ko tubonyemo ubutumwa bubiri cyangwa message ebyiri yego iya mbere iravuga ngo ibihembo by'ibyaha ni iki ni urupfu ubwo biri kwerekana ko aho icyaha kiri hagomba kuboneka urupfu yego iya kabiri iravuga ngo ariko impano y'Imana ni ubugingo buhoraho muri Yesu Kristo umwami wacu yego bivuze ngo iri somo umuntu arisomye neza yarirangiza ariboneye mu bugingo cyane rwose kubera iki arasomye ngo ibihembo by'ibyaha ni urupfu bimutera ubwoba ariko asomye amagambo akurikiraho ahita abona ko hari impano y'ubugingo atazakorera mu mbaraga ze ahubwo ni impano y'iki y'Imana Yesu ari ku isi yakundaga kwigisha akagaragaza ibintu avuga mu bintu bigaragara kugira ngo abantu babyumve bitewe n'ibintu biraho yego yenda nk'abantu rugero bitewe n'ibintu wenda nk'abantu batuye muri iki gihugu cy'u Rwanda abantu benshi uburyo bafata abapolisi bafatwa nk'abagome cyane sibyo se cyane rwose bitewe n'ibintu bakora uburyo bahora bandikira umuntu yego ntagaru kugira ngo yenda ngereranye umupolisi n'Imana kuko ntaho Imana ihuriye n'umupolisi Imana irakiranuka yego bo bavangamo n'ibindi kuko nyine
abantu n'abanyabyaha n'abanyabyaha agashyiramo n'ubugome cyane ariko ndagira ngo ntange icyitegererezo kuri bo nshaka kwereka abantu iby'Imana n'imitekerezo bafite ku Mana nk'iyo nyine abantu bagira ku bapolisi kandi iyo mitekerezo bafite atari n'iyukuri Imana ntabwo ari nka kamera iba yihisha ahantu bahisha ahantu yifuza guhita igufotora ngo ihite kwandikira ukoze icyaha ntabwo y'umugambi wayo ari ukugira ngo ibonemo abantu amafuti si byo se cyane kuko abantu nanone batekereza ko umupolisi gahunda yari ukwandiki ari ukwandikira abantu abatwara Imana ntabwo ari ukite ntabwo yifuza ko ntabwo inezezwa no guhana abantu mu yandi magambo ariko noneho mwitegereze tureme umupolisi uhagaze ku nzira n'udepasa indi modoka ahantu hatemewe yendo uri nko mwikoni niba itegeko rivuga ko ugomba kwandikirwa sibyo yego bakakwandikira contravention ubwo abatwaye imodoka bahita bumva iki kintu yego iryo niba ari itegeko ryanditswe bikaba byanditswe ko ritavuguruzwa ubwo ukoze iryo kosa sibyo umupolisi akakwandikira ntabwo yabagize ubugome cyane ahubwo yabasohoje iki yabasohoje itegeko ubwo kugira ngo ubutabera bube bwuzuye nuko byanze bikunza agomba kukwandikira cyane kuko ukoze ikosa akakubwira ngo genda ntabwo bwaba bwuzuye cyane aho muhumve gutya Imana nayo ku muntu wakoze icyaha ntabwo ari kuvuga ngo Adamu rero ubwo ukoze ibyo ndakubabariye ngo ngaho genda ntuzongere Satani nawe yari guhita avuga ngo ubwo nanjye ndasubira hehe mwijuru ahubwo Imana yagombaga kuzuza ubutabera bwayo yego ibihembo by'ibyaha ni iki n'urupfu ibaze noneho umupolisi amaze kukwandikira wareba kuri telefone yawe ugahita ubona message ko hari contravention ugomba kwishyura kandi ko nurenza tariki runaka uzatanga amande uri kwitegereza iyo message agahinda ka kwishe uri kubona iyo mafaranga nta nayo wakoreye uri kwibaza ngo ndayakura Ndayakurahe. Ukiri gusoma iyo message, hepfo gahita ubona indi message ngo contravention yishyuwe neza. Biratangaje. Urumva iyo kintu? Cyane. Ubwo ikaba yishyuwe nani? Ikaba yishyuwe na wa mupolisi. Yego. Kuko yifuje gukurikiza itegeko mu buryo bwuzuye ariko akagaragaza n'imbabazi mu buryo bugize gute? Bwuzuye. Uwo muntu. Yego. Bandikiye gutyo. Yego. Ariko nyine kubera ko ina polisi yabonye code agahita mwishyurira akamugirira imbabazi yego akabwira ati dore urishyuriwe genda ntuzongere yego uwo muntu uri gutekereza urukundo ari buze gukunda uwo mupolisi azamukunda cyane yajya nagira aho hantu akabyibuka kandi ntabwo yakomeza kumva azica ryategeko cyane rwose ibi bintu ririya somo dusomye mu Baroma ngo kuko ibihembo by'ibyaha ari urupfu buriya twagiye tubona kenshi ko gukizwa byoroshye yego dukeneye kumva nyine uburyo byoroshye no kubyumva yego niba message ya mbere uyibonye ngo wandikiwe ugahita ubona indi ngo byishyuwe neza wabuzwa n'iki kwizera ko byishyuwe kandi message ugize gute uyibonye ubwo igihe umuntu asomye ngo ibihembo by'ibyaha ni urupfu ibyo bikamubabaza kuko yari uwo kurimbuka ariko agahita abona message munsi ngo impano y'Imana ni ubugingo uhoraho murinde muri Kristo Yesu uwo muntu agahita yibuka ibyo Yesu yakoze ubwo cyagihano kuko Imana itivuguruza ku mategeko ubwo Yesu yaraje yishyiraho bya byaha byari kwica abantu cyangwa se ya bombe abantu ayishyiraho abari wigira gute iturikana abari witurikana kuko Yesu yatwishyuriye igihano cy'urupfu rwa kangahe rwa kabiri amen ubwo ntabwo tugipfuye by'iteka ryose kuko Yesu icyo gihano yagize gute yaragipfuye mu cyimbo cyane urwo rupfu yararupfuye urupfu rwa kangahe rwa kabiri kandi ibyo bintu yabidukoreye mbere y'uko tuvuga yego cyangwa oya cyangwa hoya atitaye niba tuzabyemera cyangwa se tutazagira gute tutazabyemera ibyo bintu warabikora ndetse n'abari kumwe nawe icyo gihe apfa ntibabyumva neza nuko yohereza mwuka wera ni nko kuvuga ngo genda ubabwire ibyo nababwiye ubabwire iby'ubwami bwanjye ubibutse ko nabacunguye ubibutse urwo bagombaga gupfa ubabwire ko igihano cy'ibyaha byawe cyagize gute cyishyuwe genda ibyo bintu bari mu kazi ubibabwire ahari wumva iyo kintu
ahari yenda nge twarabanaga bagatekereza ko ngiye kwima ubwami bwize kuko babona tugenda nabakagira ngo umuntu yifatika agiye kwicara ku ntebe ya Dawid yego ariko wegenda ukorane n'imitima utagaragara ngo hari batekereze ko wowe ugiye kwimikaya za ngoma zo mwize cyane rwose ubumvisha ibi bintu byose bamenye ko nabacungwe amen ariko uburyo satani ibintu abihindura agakomeza kuvanga vanga abantu nigihe mwuka wera ziye abantu bakomeza kwibwira ko mwuka wera yigaragaza mu gutitiza abantu urumva icyo kintu yego bagatekereza ko yigaragaza mu kuvuga indimi zitumvikana ibyo bintu yenda byagiye bivugwaho sibyo tugiye kuvuga ariko mwuka wera yaraje kwemeza abantu by'icyaha nibyo gukiranuka kw'Imana nibyo amateka abantu bakamenya ibyo urubanza rwa rubarindiriye bakamenya icyo Yesu yabakoreye kandi ibyo bintu byose ngo bishura urukundo rw'iki urukundo rwa Kristo cyane bivuze ngo tugiye gusoma mu byahishuwe yego igice cya 14 ku murongo wa mbere kandi wenda abantu nkuko badukurikiye twatangiye tuvuga ku kintu kitwa umutima wande wa Kristo uburo turimo turagenda tuvuga umutima wa Kristo ariko turushaho no kubwira abantu ibinyoma byashegesha imitima y'abantu benshi n'ubu bituma abantu bumva Imana nabi yego kandi ibyo bintu bigatuma abantu bameze nkaho bagenda bahunga Imana cyangwa se nabari mu bwami bwayo bakaba burimo nk'ubwami bw'iki bw'igitugu byashuwe 14 umurongo wa mbere byashuwe 14 umurongo wa mbere amagambo avuga ngo nuko ngiye kubona mbona umwana w'intama ahagaze ku musozi wa Siyoni ahagararanye n'abantu agahumbi n'inzovu enye n'ibihumbi bine bafite izina rye n'izina rya se yanditswe mu ruhanga rwa Imana ihabwa icyubahiro ujya ku murongo wa kane abo nibo batandujwe n'abagore kuko ari abari yego abo nibo bakurikira umwana w'intama wajya hose bacunguriwe mu bantu kugira ngo babe umuganura ku Mana no ku mwana w'intama mu kanwa kabo ntihabonetsemo ibinyoma kuko ari abaziranenge Imana ihabwa icyubahiro amen ayo magambo ari mu byahishuwe 14 yego ndagira ngo kugira ngo tuyumve neza tubonye abantu bakurikira umwana w'intama hajya hose mugiye mu byahishuwe 13 ku murongo wa gatatu naho tubona abantu bakurikira inyamaswa bayitangarira ariko noneho hari abandi hano twiboneye bakurikira umwana w'Imana ahajya hose kandi ngo bafite izina yego rya Yesu ngo ni rya se hehe mu ruhanga rwabo yego Matayo 24:9 haravuga ngo ubwo nibwo bazabagambanira ngo mubabazwe ndetse bazabica muzangwa n'amahanga yose abahora izina ryanjye yego muzangwa n'amahanga yose abahora iki izina ryanjye mu byashuwe 14 hari abantu bafite izina rye mu ruha ya Kristo mu ruhanga none turi kubona ko bagomba kurizira bagomba kurenganywa abahorwa iki izina rya Kristo sikashe iri ku muntu ngo ugende uyibona yibigaragara yego ahubwo iyo havuzwe izina biba bigaragaza imico yego mu gitabo cy'ibyaduka byo mu minsi y'imperuka cyangwa ibibaho mu minsi y'imperuka igihamya cya 8:12 haranditswe ngo ikimenyetso cy'Imana kizashyirwa ku basa na Kristo mu mico cyane ubwo bivuze ngo abafite iryo zina na abafite yego ndagira ngo kugira ngo twumve ko ibintu koko ari imico dusome mu kuva 34 urakoze cyane aho Imana yivuze mu izina kuko abantu bashobora kuba zitese niba abantu bafite izina mu ruhanga izina ry'Imana urihwanya n'imico te izina kari izina nyine mu wa gatanu hari amagambo avuga ngo uwiteka Imana amanukira muri cya gicu ahagararanye nawe yivuga mu izina ko ari uwiteka komeza Uwiteka nyura imbere ye arivuga ati Uwiteka uwiteka Imana yibambe n'imbabazi yego itinda kurakara ifite kugira neza kwinshi n'umurava mwinshi hano tubonye ngo Imana yivuga mu izina yego nta kindi bwiye abantu usibye imico yayo itangira irondora imico yayo Imana imeze gutya Imana yibambe cyane n'imbabazi yego itinda kurakara ifite kugira neza kwinshi ibabarira abantu ibicumuro yego gukiranirwa yego n'ibyaha yego idatsindishiriza uwo gutsi uwo gutsindwa
bivuze ngo ni Imana y'ibame n'imbabazi. Bivuze ngo abafite izina ryayo n'abafite iki? N'abafite imico yayo. Umutima wa Kristo rero niba tuzarenganywa baduhora izina rye. Yego. Ubwo bazaduhora ya mico ya Kristo iri hehe? Iri muri twe. Iri muri twebwe. Yego. Kandi wena nta kibazo banzu komeza andi magambo n'imizo ntekereza warubuze ngo abantu bazaturenganya baduhora imico ya Kristo iri muri twe. Hari amagambo twasomye mu cyigisho twize cyavugaga ijwi renga na Kristo gukiranuka kwacu. Yego. Yavugaga iby'abakristo bo mu itoro rya mbere. Wumva uburyo igihe cyose imico y'Imana imaze kugaragara muri twe. Inkozi z'ibibi. Iyo mico izibera ikigusha. Yego. Baranitse baravuga ngo bavuga uburyo abakristo bo mu itoro rya mbere ngo bari abantu badasanzwe baravuze ngo imico imyitwarire yabo itagira amakemwa no kwizera kwabo kudakiba kiba byahoraga ari ikirego kibuza amahoro abanyabyaha. Nubwo bari bake batagira umutungo mwinshi badafite ibinyanyanitse n'ibyoyero bikomeye bateraga ubwo bihozi z'ibibi z'ahantu hose imico yabo n'ingisho zabo byamenyekanaga. Ni aniyo nashaka niyo mpamba abanyabyaha babangaga nk'uko umunyabibi Kayini yanze murumuna we Abeli. Yego rwose. Bivuze ngo abanyabyaha banga abantu bafite imico ya Kristo muri bo. Ndagira ngo abantu bumve ikintu neza. Muri iki cyigisho turi kwiga umutima wa Kristo, twahereye ku ngingo y'umutima w'urukundo kandi twabonye ko Imana ubwayo nyine ibyo nibyo biranga Imana yuzuye urukundo kandi n'ingoma yayo yubakiye kuki? Yubakiye ku rukundo. Yego. Nicyo gituma n'abayoboke ba Kristo bose aho bariho impamvu yonyine ikwiriye kubatera gukora ni ugusobanukirwa n'urukundo rukaba ari rwo rubayobora intambwe ku ntambwe n'umurimo wose bazakora bakaba bahaswe n'ikintu cyonyine kitwa iki urukundo. Kubera ko twabonye ko hari abantu bakurikira Imana babitewe n'ubwoba nka wa muntu watubwiye uvuga ngo Imana se ngo utayikurikiye yazakwica tutayikurikiye none se birasoza upfuye n'ubundi bizasoza igutwitsa ariko se nuko imeze ntagaruka imeze kuko twabonye ko Imana ikintu gikomeye yanga muri iyo yanga icyaha yaremye isi itarimo icyaha kandi umugambi wayo Imana izigira yisubira. Imana ntabwo yisubira. Ijambo ry'Imana avuga ngo abantu bajye bumva buri umwango n'umuntu ubwe afite uburyo ateye Imana igihinduka. Ijambo ry'Imana avuga ngo uko nariho kera niko nkoraho sibyo simpinduka. None niba Imana mu bitekerezo byayo itarigeze igira iki igitekerezo cyo kubana n'icyaha ariko umuntu akakira icyaha kandi umuntu Imana ikaba nawe imukunze nimwumve ihuriza Imana irimo irabigenza ite ntishaka icyaha ntigeze kigera mu bitekerezo byayo kandi umuntu yakira icyaha nyamara umuntu Imana iramukunze niyo mpamvu Imana yashyize igihe cy'imbabazi. Yego. Ishyiraho n'uburyo umuntu yatandukana n'iki n'icyo kintu yanga ishaka kurimbura. Umuntu rero uzakigumana. Kuko ishaka kwimika ijuru n'isi nshya ibyo gukiranuka bigukenerwa bitazigira birangwamo. Amaherezo nijya kurimbura icyaha kuko hari umuntu wakiziritseho kandi yaranze uburyo bwose Imana yashyizeho yatandukana nacyo. Azarimbukana nacyo. Ibi bintu abantu babyumve neza nta muntu Imana yifuza kurimbura. Cyane. Yifuza ko abantu babona ubugingo cyane kandi ngoma yayo twabonye ko ari y'urukundo twabonye ko ari y'urukundo cyane rwose kandi twabonye icyo yakoze nuko yatanze umwana wayo Yesu kugira ngo yishyiraho bya bindi byari guhitana abantu cyane irangije yifuza kubimenyesha abantu kugira ngo bamwizere bamenye ko batapfa kuko Yesu yagize gute. Yego. Ariko umuntu abyihitiyemo yarimbuka. Kubera ko Imana ikubwiye ngo buri Imana abantu bumve ko ari Imana y'umudendezo ikubwiye ngo mwana wanjye dore urwo rwobo nukomeza kujya mbere urarugwamo ndakwinginze hagarara utagwamo ukabyanga wagwamo wajyamo da Imana ikintu idashobora gukora nuko itaza ngo igufate amaboko ngo ikubwire ngo wigwamo kuko igufashe amaboko ngo wigwamo Satani yahita avuga ngo none kumutwaje igitugu ukamubuza kugwamo kandi ashaka kugwamo iyo irakuburira igakora ibishoboka byose ikagwerekana kayira wakiriramo kandi ikagwerekanaho wanyu ibizi yuko muri wowe wifitemo imbaraga zo kuba wakurikiza iyo nzira iri kukwereka ugakira. Ubwo Imana binyuze mu kwigisha abantu icyo ikabereka inzira bakiriramo ibishaka kubakiza kugwa hehe muri uwo mworera abantu bajya bitwaza Abaroma 9 umurongo wa 11 ahavuga ngo Esau
naramwanze ngo Yakobo ngira gute ndamukunda ngo Yakobo ndamukunda mu byukuri Yohana 3:16 haranditswe ngo kuko Imana yakunza abari mu isi cyane ubwo harubwiro banuye ntagwiro banuye abantu bose bari mu isi irabakunda yego ubwo ntawe yanze ngo ikunde ngo ikunde undi niba rero nta muntu Imana yanze ngo ikunde undi bivuze ko itarobanura ahubwo icyo yashakaga kwerekana ni iki buriya Imana yo irebera iherezo mu itangiriro cyane rwose buriya ibaze nawe uri kureba umuntu mugiri inama sibyo kandi ayo magambo vuze kurebera iherezo mu itangiriro ari mu byashuke cyane yego umuntu ukamugira inama ati mwana wanjye iriya nzira we inyuramo dore ibyago birimo ibi nibi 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 nuko akakubwira ngo ndanze ndayinyuramo nuko nawe ukavuga ati mwana wanjye amahitamo ugeze urambabaje ibintu bigiye kukubaho birakomeye birakomeye ni nkuko Imana yarebaga Yakobo na Esau ikareba ukuntu igiye kumuha inama ariko akaza ibyo bikababaza umutima wayo kuko iri kureba ibintu by'imbere akavuga ati Esau arambabaje cyane kuko nyine dusoma ko Imana idakunda icyaha cyane nubwo ikunda umunyabyaha rwose ariko nanone Yesu yigeze avuga amagambo avuga ngo uwo tutabana ni iki ni umwanzi wanjye atari uko imwanza ahubwo nuko ahisemo ahisemo kujya kure yayo cyane kandi uwo mworera uburi hagati y'umuntu n'Imana ni urwango ruri hagati yayo n'umuntu cyane kandi Yesu we abayifuza gukura mu rwo rwango binyuze mu cyo yakoze amen muri rya sezerano yavuze ngo nzashyira urwango hagati yawe na Satani kugira ngo hagati yawe nange hagarukemo iki urukundo iteme yo yifuza komatana n'umuntu ariko iyo umuntu akomeje guhitamo yo ntabwiza ngimufata amaboko ngimubwire ngo ndavuze ngo nyura nkuko abantu b'umwisi bakora ahubwo yo ikugira inama kandi kakwereka ko ibyo bintu biri mu rukundo wabyemera ukaba amahoro cyane Paulo rero kuko yasobanukiwe ibyo bintu yego mu rwa kabiri rw'abakorinto igice cya 5 ku murongo waho wa 15 ndetse rero wa 14 yego niho hari amagambo avuga ngo cyangwa yadusomera rwa kabiri rw'abakorinto igice cyaho cya 5 abantu mudukurikiye mwibuke turi kureba umutima wa Kristo ariko twari ku mutima w'iki w'urukundo umutima w'urukundo kandi turimo turareba ibintu binyomoza ibinyoma bya Satani bivuga Imana uko itari dusomera 5:15 na 5 hari amagambo avuga ngo soma uhereye hejuru gatoya nuko iyo nemeza abantu yego mbikoreshwa nuko nzi igitinyiro cy'Uwiteka uko ndi niko bigaragarira Imana yego kandi niringira yuko ariko namwe bigaragarira imitima yanyu yego ibyo ntitubivugiye ko nge ngera kongera kwiyogeza kuri mwe ahubwo turabaha impamvu yo kwirata ku bwacu kugira ngo mubone icyo musubiza abari abirata ibigaragara batirata ibyo mu mutima niba dusaze ku bw'Imana kandi niba tudasaze ni ku bwanyu kugira ngo tubafashe urukundo rwa Kristo ruraduhata kuko twemejwe yuko nkuko umwe yapfiriye bose ariko bose bapfuye ndagira ngo twegera ku musozo yego abantu bumve ku mutima wa Kristo w'urukundo ari rwo rukwiriye gukorera hehe mu mitima yacu kandi Paulo we aravuze ngo urukundo rwa Kristo rugize gute ni rwo ruduhata urukundo rwa Kristo ruraduhata mu gitabo cy'uwifuzwe byose page 379 handitswe amagambo avuga iby'urwo rukundo yego 379 ni ikigisho kivuga umwungeri mvajuru yego ndagira ngo abantu bumve iki kintu ntabwo ubwoba bwo gutinya guhanwa cyangwa ibyiringiro by'ingororano izahoraho ari byo bituma abayoboke ba Kristo bamukurikira ibyo twabivuze bihagije ahubwo bitegereza urukundo rw'umukiza rutagereranywa rwagaragarijwe mu rugendo rwe hano ku isi kuva igihe yari mu muvure w'inka i Betlehemu kugeza ubwo yapfiraga ku musaraba w'i Karuvari kandi kumwitegereza birabareshya byoroshya umutima kandi bikawigarurira urukundo rukanguka mu mutima w'abamuhanga amaso bumva ijwi rye maze bakamukurikira amen bivuze ngo Paulo yari yuzuye uru rukundo rw'iki rw'Imana ni rwo rumuhata
ubwo natwe tugomba guhatwa n'iki? Urwo rukundo twamaze gusobanura. Yavuze andi magambo akomeye, aravuga ngo naho navuga indimi hizaba marayika. Sibyo? Yego. Ariko nta rukundo ngize gute? Yego. Fite. Ibyo bintu biba bimeze nk'umuringa cyangwa se icyuma kirenga. Ni icyuma kirenga. Tugiye gusoma mu byakozwe n'intumwa. Yego. Igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa na magambo ariko ashingiye mu byakozwe n'intumwa 13 umuronko wa 7. Yego. Ariko reka dusome page 185 mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Yego. Ibyakozwe n'intumwa page 185 haranditswe ngo urwego rwo hejuru mu kwizera umuntu yakwirata uko rwaba rumeze kose, niba umutima we utuze gukunda Imana na bagenzi be, uwo ntabwo ari umwigishwa nyakuri wa Kristo. Nubwo yagira kwizera gukomeye n'imbaraga yo gukora ibitangaza, ariko adafite urukundo, ukwizera kwe kuba nta gaciro gufite. Ashobora kwerekana ko afite ubugwaneza bwinshi, urumva icyo kintu, ariko niba ashobora gutanga ibyo atunze byose kugira ngo agaburire abakene, nyamara bitewe n'indi mpamvu itari urukundo nyakuri, iki gikorwa nticyatuma yemerwa n'Imana. Ashobora no kugira ishyaka ryo gupfa azize kwizera kwe, nyamara niba bidatewe n'urukundo, Imana izamureba nk'umuntu ufite ubwaka watwawe cyangwa indyarya ifite ikigamije. Urumva iki kintu? Afite n'iryo shyaka rimeze gutya. Afite ishyaka ku buryo yemera no gupfa. Bivuze ngo hari umuntu ushobora kwemera gupfa ariko atari urukundo, kuko tujya tubona n'abantu b'abayisilamu biturikirizaho ibisasu bazi ko bakorera Imana. Hepfo rero urukundo rurihangana, rukagira neza. Urukundo ntirugira ishyari. Urukundo ntirwirarira, ntirwihimbaza. Urumva ikintu? Yego. Ibyishimo biboneye bituruka mu gucishwa bugufi, imico idakebakeba kandi y'ubupfura yubatswe ku rufatiro rwo kwihangana, urukundo no kwiyegurira ubushake bw'Imana. Urumva ikintu cyitwa urukundo? Umutima w'urukundo. Dukeneye umutima w'urukundo wari muri Kristo Yesu, kandi ari nawo mutima wima w'Imana. Ariko Ive, wenda mu gihe no gusoza, iyo tuvuga ngo umutima w'urukundo, burahara amagambo tuba twaragize akamenyero, ariko ubwonko bwacu butayashyikira neza. Ijambo ryitwa urukundo ni ikintu nsigaye ntekerezaho, nkabona abantu benshi ntibaruzi. Urukundo iyo urebye ngo kriteri cyangwa se karagita za ngo ibintu birugize, ugasoma iryo somo wavugaga ry'umugambi bwa kuri cyo cya 13 rugira gutya, rurihangana, ruhara byose, ntiruhutiraho. Iyo ugiye ureba urigiye tuvuga urukundo, umutima w'urukundo, tujye tureba niba muri buri situation yose kumugongana n'umuntu, ese ibintu bikubaho ni ibiki, witwara ute? Niba rero ibintu bita kubivumbuka muri we bitajyana n'ara mahame aranga urukundo, dukeneye gusaba urukundo. Dukeneye gutekereza ku ijambo ryitwa urukundo. Iyo urukundo rwagengaga buri gikorwa cyacu cyose, iyi si yahinduka ukundi. Jose, yego. Tuzakomeza gusobanura ingingo neza. Yego. Kuko hari ibindi byigisho kuri yo n'iri somo ryo mu Bakorinto rigasobanuka neza. Yego. Ariko dukeneye umutima w'iki? W'urukundo. Niwe uzatubashisha kugaragaza Kristo nk'uko bikwiriye. Nk'uko bikwiriye. Yego rwose. Kandi Kristo nawe ibyo yakoze byose byarangiraga Imana ihawe iki? Icyubahiro. Ubwo mu gusobanukirwa ibi tuba dusobanukiwe n'imiterere y'Imana. Amen. Imana iduhe kurushaho kubyumva neza. Izina rya Yesu. Amen. Reka dusenge. Data udukunda uri mu ijuru, ingoma yawe yubakiye ku rukundo. Reka rusobanukire imitima yacu. Amen. Ntago wifuza kudutwaza igitugu, ahubwo ibintu byawe ni umudendezo, ahubwo uduhe kubisobanukirwa maze duhatwe n'urwo rukundo kandi turusobanurire benshi, Data, mu izina rya Yesu. Amen.